Bya bikona byose byaje. Niyo mpamvu rero mwafunze imyitozo. Wari uri kwinywera ka Virunga Mist kawe, komeza ukanywe nta kibazo. Biba byemewe. Oya reka, urabona ko mba nambaye umwenda bisa. Wambaye uwo mwenda, wambaye ni uyihe? Bayita Star Express. Niho ukora? Tukajya mu majyepfo, kuvuga ngo tujya i Butare, Gasarenda, i Mushubi, tukajya mu Gatare, tukajya n'i Musanze, i Gisenyi n'ahandi hose na za Kaduha hose. Akalifuti ndakabonye. Wayibonye sini nafuta yakwima lift. Ntabwo tuziranye. So ikintu nshaka kubaza, Rwarutabura, twirukanaga Igisenyi ho wari uri kumbwira ati uyu munsi ntabwo tuvugana, ndi kwirukanga cyane. Tubona ni i Kigali uri inyuma y'urugo rw'iwawe. Narakubwiye ni njyewe ndimo nirukanka, ndashaka kubona batatu kuko nari gukina n'abana ba peri. Kandi burya iyo uri ku rugamba, iyo ubonye umwana ari kumwe na nyina, umwana umwe ari kumwe na se, ntabwo wavugisha umuturanyi baturanye. Iyo wajyaga umbaze ugiye kubwira ba baturanyi ingamba afite. Ubu izo ufite kuri match ya APR ikurikiraho nyuma y'uko ufungiraniwe hanze ni izihe? Ntabwo nafungiye hanze, ahubwo ndimo nacunga umutekano kuko mvuye guhatana kugira ngo utajya ngo abataneza b'abakobwa bose. Rega buriya hafi nayo mu manegeka, ubwo natwe abakinnyi bacu banagarutse, banakize neza, bameze neza. Wamubonye Fari Ngaye na Ndikumana Asmani? Wamubonye bari kunyerera? Bose. Nababonye. Bameze neza, kandi kano kantu bakoze nyine ntabwo ari keza ku bafana bakunda ikipe. Nk'ubu abafana twavanye i Gisenyi barimo kuza n'ibikapu, ariko biba bibabaje ko nkanjye nk'iby'ubuzima buba bwafashe nanjye aba ari byiza, ariko nanjye ku mwanya w'umufana ndi kubona abafana bagenzi banjye imbagare, nanjye biba bimbabaje. Biba bikubabaje, ariko ntibigomba kubaho. Iyo umutoza asabye ikintu kandi yitegura derby, urakimuha kugira ngo abashe kubonera intsinzi. Si intsinzi muri guharanira se? Oya, ariko abafana bagomba kuza ejo. Ejo numva ari ubutumwa bwiza bashobora kuzahemba abakinnyi. Ni ku munsi wo kuwa kane, bazahemba kuwa kane. Ku wa kane. Ku itariki 6 hano mu Nzove bazahemba abakinnyi barimo Aziz Basane na Tambwe Gloire. Ubwo Mu badamu harimo wa wundi bita Gikundiro Scholastique, ndumva kirimo. Ubwo barya imboga nyine bamaneko aribo bazaza. Ubu ngo natwe urabona ko tutakigama amaso yatunutse kugira ngo dufate ba APR. Yavuze ngo yaraguze, ariko wabonye ko abana banjye badutumye marine birayinanira, ariko ubu ngubu nibwo igiye kugaragaza abakunzi ba Rayon Sports. Hari intego zimwe mu bafana zijya zibaho. Hari umukunzi wa Rayon Sport bita Nzovu, si ujya umubona? Nzovu namubonye Nzovu n'Igisenyi. Nawe twari turi kumwe i Gisenyi na namutayeyo. Bamutaye, arakiryamiye Igisenyi. Acyaye Gisenyi, kandi njyewe naje kubera abana banjye. Burya nta mugabo urara isura y'imwe mu rugo rutari urwawe. Wararaga mu rugo rutari rwawe cyangwa wararaga muri lodge? Mbese amarogi urayemo byaba ari ayawe, amarogi havuyemo abagore. Uwo mugabo wigeze kumubaza ngo bamuhaye miliyoni 2 ngo afane APR, aravuga ngo niba bamuha miliyoni 100. Ubu Rwarutabura aguhaye miliyoni 100 ngo afane APR? Miliyoni 100 bitewe n'uko yazanye. Njyewe ntabwo nafana pe, ngo wayamamaza nkaheza abana banjye. Nakubwira ati jya kwa noteri, nkanabaza noteri hari uciye imbwa ishaje, hari ugura urukundo gusa, wagura urukundo mba wafata uno mwenda nambaye imbere ukajya kungura. Kugira ngo bacunge mu Kinyarwanda Ariko amafaranga bayakegereraho. Bacunge mu Kinyarwanda ngo umugore w'undi ngo wenda ndebe uno batumva nabonye sha afaze najya mu kuzimu. Ariko ayo mafaranga ukayafata? Ntiyafashe mbere, nagiye kwa noteri. Nkamwe wariye hehe i Kigali? Hari amakuru ajya avuga ko wariye Nayo amafaranga nariye. ngo baguhaye miliyoni 1. Miliyoni 1 se ni amafaranga nayo imaze kwishyura ibishingwe. Ibishingwe aho ukodesha wishyura angahe? Nishyura 80,000. Ndavuga ibishingwe, ndavuga Ibishingwe nishyura 2. Umutekano se? Nishyura 2. Bijya hese? Bijya mu babishinzwe muri agroni cyangwa koseni. Koseni yayaga neza. Iba mu Nyakabanda ngira ngo. None se ahasigaye ishinzwe ni bande bayiyobora? Ni umutekano n'isuku, iyoborwa n'umujyi wa Kigali. Oya, iyoborwa n'abandi bayobozi, ariko igaterwa inkunga n'umujyi wa Kigali. Mbese ubwo nzongeye kujya gutera inkunga ibishingwe kandi duhanganye ku rugamba? Niyo mpamvu wariye aya mafaranga. Ntabwo nayariye. Baca mu Kinyarwanda, burya umugabo wabyaye agira ibya, kandi umugabo utagira ideni nari ibyanjye ndya n'iby'abandi, kandi umugabo utagira ideni aba ari igicucu. Ngo warabyutse mu gitondo guhita utekereza, uravuga ati iyi miliyoni bampaye reka manze nywe mu byeri ebyiri, ngurire inyama mama Gomezi, ngo uhita wigendera, ugaruka wambaye Rayon Sport uri no kurira. Ego, ubwo kuba bamaye ikiraka cyo kujya gutsinda APR. Icyo kujya gutsinda APR. APR ni abagacuba, twese twari turi kumwe tugatsinda APR, abankunda match mission irarangiye, ahubwo twageze mu rugo nari noteze abantu. Byagenze gute? Byagenze gute? Baravuze ngo muze tubahe ikiraka. Mu kuduha ikiraka nuko twashwanye ngo ko byarangiye, ariko ntabwo mwemewe gufata imbere hariya. Ntabwo ndabizi ko bitemewe. Kandi nawe urimo uravomba nk'inka itagira amata. Kubera iki? Kubera ko uri umureye. Kuko uri umureye kandi. Oya, ntabwo ndi umureye, ngende Kandi nawe umukozi w'igitangazamakuru. nidusanga Ntabwo uri nawe umureye. Ntabwo ndi umureye, ntabwo ndi umureye. Wowe icyifuzo cyane none nashimye n'abafana ba Kiyovu. Buriya polisi nigume ku mwanya. Oya, ntabwo bagakata ngira ngo ndi umureye. Umva nkubwire, buriya Kiyovu nigume ku mwanya, Kiyovu yaze mu Ndi umukunzi wa Rayon Sports, ndi umureye. Ntabwo Icyo kirahagije. ujije ubu nta kibazo, wujuje ubundi buriya polisi. Nidufatire inzira nziza. None Kiyovu ndishima kuko yazanye bano bana, nibyo tubura amakebe abura bano bana bazamuke. Buriya Kiyovu itaza kujya bano bana bakavukiye komene, Kiyovu iba yararangiye. Kiyovu yigezeho guterwa rutakunda kuberwa turi kubishima. Sigaye nyifana. Usigaye ufana Kiyovu? Rwarutabura akakaruza agasubiramo, usigaye ufana Kiyovu? Kiyovu ndayifana kuko sigaye mbona yitwara neza na ba Cedric na ba Makenzi. Uri kwivugira abakire. N'umukoca uritoza atoje Rayon Sports. Ufana Kiyovu muri bake ntabwo mukira abakeba. Oya nese Medi. Emedi rwese wasanze kwa muganga akangwa isukari y'abana. Ubwo bivuze kuri umuyovu. Oya nese umugwanye nateka isombe n'umuceri. None se wabonye ari ikintu cy'umukara kibaho? Ahubwo Wasire ejo yatangaje ijambo avuga ko APR itakiri umukeba wa Rayon Sports, umukeba wa Rayon Sports cyangwa derby ya Rayon Sports na APR itakibaho, haba iyo bita Blue Derby. Ikipe ya Al Ahly Omdurman yambara nk'ikipe ya Rayon Sports, iyo niyo derby isigaye ihari. Kandi iyo kipe bita Al Ahly Omdurman iratangira gukina n'ikipe ya Bugesera ku munsi wo kuwa kane. Ahubwo uzaba ufana iyo kipe y'ubururu n'umweru. Ahubwo babwe bashaka kubwe ba manager banjye mbona ibirayi by'abana mbona ishwanyaguze. Garuka igihugu cyacu gifite umutekano, gifite n'amahoro. Ni nayo ikiduha akazi, jya ubivuga. Tugiye kubona amafaranga abagore bacu ebana ntibazongere kurungunika. Muri make mwebwe nyuma ya Rayon Sports andi makipe mwafana n'umukati. Oya bacumunga mu cyaro nta mutekano nta mahoro. Impamvu baza mu Rwanda nuko hari umutekano. Twarusha byose ibyiza mu Rwanda, iterambere, inzovu, ibintu byose. Urabona ko twakoreye n'ahantu hameze neza. Ahantu hameze neza niko bakwirukanye, ariko babonye ko bamushaka, ariko nta kibazo ngenda byishimiye. Ati nuko bakwirukanye. Bakoze kucuruza. Papa Gomez. Okay, ubutumwa bwa nyuma ku buyobozi bwa Rayon Sports ndetse n'abakinnyi ba Rayon Sports bafite derby ku munsi wa gatandatu, ariko nawe utibagiye kufite derby. Ye derby Mama Gomez yacaniye amazi yo gushuka igikoni yo kugipfura. Isabune yo mu cyo cyambabaje ubwo yambwiye ati se Papa Gomez bitese ati ya sabune nguze igikoni cyayitwaye. Ati namamese guteka misobe cyayitwaye. Reka nkugurire indi sabune. Arambwiye ati ngurire indi. Iyigure. Ndayigura ku iye nimero 0.8 ya Mama Gomez. Ako kucyumvereza nimero za Mama Gomez. Yani buryo umugore wakubyariye ni ugomba guha amafaranga kugira ngo ataguteze. Ngeze cyangwa kuguhereza amafaranga. Yashyireho. Shyiramo nimero. 200. Oya wivuga nimero za icyangwa urashaka kuzibwa abantu banazimenya. Cyane. Bashaka bazive 8. 200. 26. 22. Niba kirangayemo. None se isaburi igura angahe? Oya ntabwo ujya hari umuti w'abakene ari ikarito. Ikarito ngashiyo 500 by'umuti. Ariko rero Rwarutabura niyashyira sura bimenye. We nta kibazo. Burya umugabo wakubyara ni umwe. Ntabyabeye. Rwarutabura se kaba ari igifuri. Ari bumenye. Urimo uragararizamo? None wambanye muri gereza ungura akasikoro kamwe ungura anagenda mu. Shiraho turebe nyine. Mubwiye ko nagomba gutegwa ko none mutemuge mubyize kuri mubwiye ngo yitwa nde mugore wawe? Yitwa Mukabarisa Nadia. Ntago ari we. Oya Mama Gomez ntago yitwa Nadia. Nadia ni wa mugore w'igisenyi. Uramwibuka? Uw'imusanze uramwibuka? Umugore wanjye. Bacuma. Niturya imboga. Uribuka turi ahantu muri hoteli muri Tour du Rwanda. Ndakakura umugore wanjye yitwa Mukabarisa Nadia. Yitwa Mukabaranga. Mukabarisa Nadia Mama Mariane Mama Riera. None se ngo ni uwuhe none? Mama Gomez ntago ari we. Ntago yitwa Nadia Mama Gomez. Yitwa nde? Ngo nabishizeho. Yitwa Nadia. Yitwa Nadia Mukabarisa. Akafite Gomez. Araguhamirira ijerekeraho. Niza n'ibindi bibazo. Oya, njye ikibazo mfite. Umugore bita Nadia numwe twahuriye i Muhanga ukamwihisha ukavuga ati uyu mudamu twabyaranye umwana wiga muri university. Umwana wanjye wiga muri university w'umuganga ni uwa Mamerike uba i Nyanza. Na i Nyanza aratagira bazambeshya nta mwana ngira hanze. Kandi uwo ngo ari uwa Mamerike. Mamerike se ko mfite abagore babiri. Sawa urakoze cyane. Amafaranga wayabonye? Nayo shyira. Yavuga ati n'amatsiko ashyiraho. Usizangatiwe. Nacu ashaka kureba ko yagezeho. Ngo numbere umugabo. Oya. Uwo mwihorere turebe ko anywera gute se. Oya ndareba we tuza. Woceceke ngiye kubimwereka. Dore ngaya yamugezeho. Yagamo ndagapfusha umuzungu 1400. Nero se si umuti w'isabune. Umuti w'5000. Banga serisha. Sarwa reka twifurije intsinzi. Intsinzi yese. Bacumuga mu Kinyarwanda ngo ubu ni impamvu ari makipe yaje mu Rwanda. Bacumuga mu Kinyarwanda ngo akabi karimenya. Ntambwe igira umushumba. Inyende y'imbwa imanuka ivuka y'imbwa imanuka iyi. Kandi nani nko kiruka. Yaruka gute se? Sawa urakoze cyane.